Jirine yakundanye na Marcus ndetse kubera ko biteguraga gukora ubukwe banabanaga nk'umugore n'umugabo. Hari kubura umunsi umwe gusanga ubukwe bwabo bube, Marcus ategura ibirori byo gusezera mu bugaragu bwe. Niko kwishimisha cyane kandi muri ibyo birori ntago Jorina yari ahari, birangira Marcus aciye inyuma Jorina. Ndetse no mu gutaha atahana n'umukobwa basambanaga amujyana mu nzu abanamo na Jorina, ndetse anamuraza ku gitandarara naho na Jorina. Jorina yari yatashye mbere ndetse ntago yari yagiye mu birori bya Marcus. Mu gitondo abyutse atangira gukora kuri Marcus amubaza ati, ese wabaye amahoro? Ese iri joro kuki utigeze umbaza? Nuko agiye kumva yumva hirya yavugiye umukobwa aratungurwa cyane ahita ashigukira hejuru arahamagara cyane ati, Marcus we byuka, hano hari umukobwa ari mu gitanda cyacu. Marcus aravuga ati, ariko wabaye iki koko? Wabaye iki wandetse nk'isinzirira? Ati, byuka ariko byuka, ibyo urimo ntago ari byo byuka. Marcus ati, haracyari kare wimbyutsa. Marcus arakomeza ati, urimo urankura mu nzu, sinarindi kwirotera, narotaga umukobwa mwiza. Ati, umukobwa mwiza narindi kumwe nawe mu ijoro ryahise. Jorina ati, umukobwa mwiza? Marcus byuka, izo nzozi zawe ntago nzitayeho, hano mu gitanda hari undi mukobwa. Ahubwo akomeza kuvuga ngo uri mu nzozi. Marcus ati, uri kuvuga ibiki? Ati, ye mbese n'uyu se? Uyu nguyu yitwa Tiffany. Uyu ni umukobwa twari turi mu gitaramo nimugoroba rwose, nuko turishimisha nyat birangira mucyuye ahangaha. Tiffany asuhuza Jorina ati, hayi. Ati, komera cyane mukobwa, njyewe nitwa Tiffany. Jorina ati, uransuhuza nta n'urusoni, ahubwo ngiye kukwica. Marcus aritambika kuko Jorina yaragiye kwica Tiffany n'umujinya mwinshi. Marcus ati, Jorina hagarika ibyo ngibyo. Ati, Marcus koko ibi ni ibiki wankoreye? Koko twari tugiye kuba twashyingirwana, none ni ibi ngibi wankoreye iri joro habura umunsi umwe? Marcus ati, rwose Jorina ihangane, njye nari ndi kwishimisha rwose bwa nyuma. Urabizi ko nyine ibirori byo gusezera ubugaragu hari ukuntu nyine bigenda, urumva nayo icyo nshaka kuvuga. Jorina ati, ngo nguki? Ngo njye ngo ndi kumva ibyo ushaka kuvuga. None kumenya ibyo ushaka kuvuga bishatse kuvuga ko njye nawe twari tugiye gushyingiranwa ukaba wankoreye ibi ngibi? Ati, ubu rero nta mpamvu n'imwe yatuma njye mbana nawe, ntago nshobora gushyingirwana nawe, birarangiye. Jorina rwose wigenda. Ubwo Jorina ahita yisohokera arigendera. Marcus aramuhamagara ati, Jorina wigenda, ihangane wigenda. Tiffany nawe arumirwa ayoberwa ibibaye, ntago arazi ko Marcus na Jorina bari hafi gushyingirwa. Marcus arakomeza ahamagara Jorina ati, garuka wigenda, anamwiruka hajya kumutangira. Tiffany nawe abonye bashwanye azinga utwe yisubirira mu rugo. Jorina aragenda, ageze hanze atangira kurira cyane kubera ibyo Marcus yari yamukoreye, kuko umunsi umwe waburaga ngo nkore ubukwe, umuhungu twiteguraga kubana nkorera ibi ngibi nca inyuma, kandi nanjye twabanaga. Akomeza kwitsa imitima hanze, Marcus nawe barahageze. Marcus abwira Jorina ati, ihangane tuza tuganire. Marcus abwira Jorina ati, reka tube abantu bakuru, ibi bintu dushaka ukuntu tubikemura twebwe ubwacu. Jorina arasakuza cyane ati, tube bakuru? Ese ubundi uzi ubusobanuro bwo kuba mukuru? Urashaka kuvuga kuba mukuru se ari ukureka ibyo wankoye noneho nkabyirengagiza nkashyingiranwa nawe? Marcus ati, ariko ntabwo dushobora guhagarika ubukwe rwose, ntabwo ibi bintu byabaye ariyo byatuma twebwe duhagarika ubukwe. Ati, rwose Jorina bitekerezeho nawe nk'umuntu mukuru. Bakiri kuvugana ibyo ngibyo, ababyeyi ba Jorina baba baraje. Marcus ajya kubakingurira asanga koko nibo. Barasuhuzanya nk'abantu bishimiranye cyane. Ise wa Jorina yari yishimiye umukwe we, ndetse na nyirabukwe nayo yari yishimiye umukwe we, nuko barabasuhuza kandi ubona ko babafitiye akanyamuneza. Mama wa Jorina asuhuza Jorina yishimye cyane ati, rwose ubu ngubu ugiye gushyingirwa mukobwa wanjye, ubu ndishimye ndakwishimiye. Papa wa Jorina ati, umukobwa wanjye agiye gushyingirwa this. Mama wa Jorina ati, ni ibingibi nari narategereje iminsi yose maze. Papa wa Jorina nawe aravuga ati, ibingibi biba ari inzozi za buri mubyeyi wese kubona umukobwa washyingirwa. Barakomeza baravugana bati, rwose ku munota wa nyuma birabaye, umukobwa wacu agiye gushyingirwa. Ariko ntago bari bazi ibyabaye, nta nubwo bari bazi ibyo Jorina na Marcus barimo baganira. Papa wa Jorina arakomeza ati, ubu ngubu ngiye kugira n'umukwe mwiza rwose. Jorina arababwira ati, ariko babyeyi banjye, ni ibiki murimo koko ahangaha? Ni ibiki muri kwivugisha? Ntago muzi ibyabaye? Mama wa Jorina aramubwira ati, twebwe twaje kureba umukobwa wacu kugira ngo tuganire,
tube twamugira n'inama zikomeye zatuma yubaka urugo. Mbere y'uko ashyingirwa, Jolie narababwira ati rwose mwibeshye, iki gihe muziyemo ntago ari cyo gihe cya nyacyo. Bose baratungurwa, umwanya bagitunguwe Tiffany nawe abasohotse muri ya nzu yararanyemo na Marikusi umukwe wabo, nuko baramubona nabo bibaza uko byagenze batangira kubikeka. Ariko mama wa Jolina arabaza ati ese ni ibiki bitari kugenda neza ahangaha ko ndoza ari uwundi mukobwa? Tiffany nawe babonyagwa mu kantu kuko yasohotse azi ko nta wundi muntu uri hanze. Arababwira ati rwose ndimo ndigendera, mwihangane ntago mbarogoya, ndi kwigendera. Ati rwose mukomeze mugubwe neza kandi nawe Marikusi ugire umunsi mwiza wirirweho. Umukobwa arigendera kandi asiga asobanuye ibintu nkuko Jolie narimo avuga ngo ntago muzi ibyabaye muje mu gihe kitari. Nuko ababyeyi ba Jolie nabagwa mu kantu, mama wa Jolie natangira arabaza ati ese uriya ninde watuziye mu isi yacu y'ubu? Marikusi atangira kubabeshya arababwira ngo uriya yitwa Tiffany, uriya ni umukobwa ushinzwe kwita ku bwiza bwa Jolie, akamutunganyiriza umusatsi kugira ngo azashyingirwe asa neza. Niyo mpamvu yari yanazindutse kwari kugira ngo amenye niba Jolie nako kagisa neza, bityo najya gukora ubukwe azabukore koko nta kibazo afite ku bwiza. Jolie nahita asakuza ati ni gute Marikusi watinyuka kubeshya ababyeyi banjye? Nanjye ndeba uri umubeshyuri indyarya mbi rwose. Papa wa Jolie naravuga ati mutuze mutuze, buri muntu ahangaha wese akeneye gutuza, mwese muhumeke gakeya mutuze, iki ni kibazo cyavutse mu muryango kandi nizeye ko buri kintu cyose ahangaha kiraza kugenda neza. Jolie naravuga ngo hoya papa, ntago ibintu byose biri bugende neza kubera ko njyewe namaze guhakana kuba nashyingirwana na Marikusi. Marikusi ntago nzabana nawe, yampemukiye kandi yampemukiye ku munsi wa nyuma. Papa wa Jolie narumirwa ndetse na mama wa Jolie nawe arumirwa kuko Jolie nayanze ko bakora ubukwe. Jolie narakomeza arababwira ati uyu nguyu yanciye inyuma, uriya mukobwa mubonye niwe bararanye kandi babikoze iri joro bwari buke dukora ubukwe. Mama wa Jolie naravuga ati ibyo bishoboka bite koko? Ibyo ni ibiki urimo uravuga mukobwa wanjye? Papa wa Jolie nawe aravuga ati ariko uyu musore nyine ni ikosa yakoze, kandi ndumva nawe rwose arimo yicuza ku mutima ko ibintu yakoze bitari byo. Ariko ibyo ngibyo yakoze ku munota wa nyuma ntago byakabaye bituma duhagarika ubukwe bwacu, ntago twahagarika ubukwe bwacu rwose kubera ko kantu gato yakabaye. Marikusi ati nibyo rwose, nibyo nibyo, nanjye nibyo nabwiraga Jolie n'umukobwa wanyu. Ati rwose Jolie nayihangana ubukwe bube, sibyo? Kandi urabizi ko ngukunda nubwo naguciye inyuma, ariko ihangana ubukwe bube. Marikusi arakomeza arababwira ati iri joro ryabaye ngiye narindi mu kirori cyo kwishimira ko ngiye gusezera ubugaragu, nuko ndirekura. Mu kwirekura rero niko guhura n'undi mukobwa, tuba turajyanye turararanye. Papa wa Jolie naravuga ati ibyo bintu ndabyanze rwose, nawe ubwo se uri kumuravuga iki? Papa wa Jolie arakomeza aravuga ati ariko ibyo nubwo byabaye rwose Jolie na mukobwa wanjye, unyumve, ibi bintu bikunda kubaho cyane. None rero reka nkubwize ukuri mukobwa wanjye, ngiye natumiye abantu benshi cyane dukorana muri business kugira ngo bazaze muri ubu bukwe bwacu, ntago nakwemera ko duhomba amadiri yose twagiranye muri ubu bukwe bwawe. Jolie nabaza se ababaye cyane ati ariko papa, kuko uri seriye, uri gukoresha ubukwe bwanjye muri business zawe koko? Papa kuko kuki utari kunyumva koko? Ariko nubwo utari kunyumva, ngiye nakubwiye ngo nahakanye ntago ndashyingirwana na Marikusi, umusore wanciye inyuma kandi akabikora ku munota wa nyuma tugiye gukora ubukwe, kandi mwibuke ko nanabanaga nawe. Jolie narakomeza abaza mama we ngo mama, ko nta kintu wowe uri kubivugaho, wowe urabyumva ute? Mama wa Jolie ati mukobwa wanjye se nanjye rwose ubu nabuze amahitamo, mumbabarire mwese rwose ntacyo mfite navuga pe. Ndi gusa mukobwa wanjye, papa wawe ari mukuri. Papa wa Jolie na mu mujinya mwinshi ahita avuga ati birarangiye, nta zindi komanteri nshaka, nta yandi magambo nshaka, ubukwe bugomba kuba kandi nta muntu ugomba kunsuzugura muri mwebwe ngo ahagarike ubukwe. Jolie nayo yari aho ngaho akomeza kubabara, Marikusi nawe agenda yishima kubera ko papa wa Jolie nawe ari gutegeka ko ubukwe buba. Mwese nta ugomba kunsuzugura, ntago tugiye guhagarika ubukwe aka kanya, bugomba kuba kuko ibi bintu byasebesha umuryango wacu wose. Ntago rero nzabyemera rwose bana banjye, kuko nakoze ibintu byinshi cyane kugira ngo ubukwe buzagende neza, kugira ngo bibigeze aka kanya ngiye maze kuvunika cyane.
kugira ngo wowe Jolie n'ibyawe bizatungane bizagende neza. Mama wa Jolie namaze kubyumva byose aravuga ati noneho bana bacu twebwe tugiye kubareka mukomeze nanga mubiganireho tugiye gukomeza imyiteguro turaza kugaruka hanyuma dusangire rya fongoro rya nyuma tubaganize ubukwe buzabaje nkuko byari biteganyijwe kandi mutubabarire rwose mukobwa wanjye umbabarire ko ibyo bintu byabaye wihangane kandi ababyeyi ba Jolie n'abaragenda basiga Marcus na Jolie na Munzo bonyine ngo basigare babiganiraho Marcus arabaherekeza Jolie na basigara afite agahinda Marcus amaze kubaherekeza araza yirata kuri Jolie na mwishima hejuru ati nabikubwiye ko ibintu byose by'ubukwe bigomba kuba atumva mukobwa rwose ihangane nta kundi bugomba kuba naye ibyo urimo bireke ejo tuzagira ikirori cyiza kimeze neza Jolie narakomeza atariko ibi ntago nabyizera rwose ni gute kuko ababyeyi banjye batanyumva ngo babe bari no kumfasha mu bibazo nahuye nabyo kubera iki kuko papa arimo ararutisha ubukwe bwanjye akabarutisha business ze ibingibi n'ubuzima bwanjye ibingibi n'ibyishimo byanjye Jolie nakomeza kwivugisha no mu gahinda kenshi koko umuhungu twari tugiye kubana anca inyuma w'ubwe yabyihitiyemo nibarangiza bambwire ngo ngomba kubana nawe njye ndumva rwose ntabyemera ibintu bari kumbwira ngo mbane nawe kandi yamemukiye ntago nabyemera Marcus ku rundi ruhande aragenda arakomeza arishima aravuga ati ibintu rwose ni byiza kuri njyewe ubu ngubu ibyanjye bigiye kuba byiza kuruta uko nabikekaga ubu ngubu bya mbere byiza kuruta uko nabitekerezaga byose ngiye gushaka umukobwa w'umubakire ngiye kubaka ubuzima bwanjye ndyoshye ngiye kubona umugore mbone n'ubutunzi bw'iwabo bwose ubundi nzakomeza ngiye na Tiffany wanjye dukomeze turyoshye Marcus nta n'umutima wo kwisubiraho yari afite ubu ngubu ibyanjye bigiye kugenda neza ngiye gukora mere neza ndyoshye Jolie asohoka muri ya nzu yabanagamo na Marcus ajya hanze kugenda muri natire kugira ngo akomeze aruhuke mu mutwe ariko anitekerezeho neza arakomeza aravuga ngo ntago nshobora kubana nawe njyewe ndashaka kubana n'umuntu mwiza kandi unkunda njyewe rwose nkwiranye n'umuntu mwiza ufite umutima mwiza kandi unkunda ibingibi by'ubuzima bwanjye nifuzaga kuva kera ntago nakwemerera ababyeyi banjye ngo bakontorore ubuzima bwanjye uko babyishakiye Jolie nakubera agahinda kenshi akuramo impeta ya fiancée yari yarambitswe na Marcus arayijugunya hari umuhungu wari urimo yigendera muri kasiporo abona umukobwa ajugunya impeta aravuga ati uyu mukobwa ujugunya impeta uko byagenda kose afite ibibazo aragenda atoragura ya mpeta ayisubiza Jolie aramubwira ati ndatekereza ko ino mpeta ari yawe kuki wari uyitaye se yifato yakire Jolie narijijisha arayakira aramubwira ngo ingi ni impeta ya fiancée n'umuhungu wayinyambitse aranamushimira ati murakoze cyane kuba muyimpereje aramubwira ati ubu ngubu ejo nzashyingirwa rega ndatekereza ko ino mpeta nzaba nyikeneye rwose urakoze umusore araseka cyane yibaza ukuntu umukobwa uzashyingirwa ejo yarajugunya impeta abwira Jolie ati ariko nubwo nakoze biragaragara ko ufite ibibazo biragaragara ko ufite stress nyinshi cyangwa se niba atari stress nyinshi ntago wishimye rwose nubwo bukugiye gukora ntago bwishimiye ariko niba ndimo nibeshya nkaba ndi kukwibeshyaho nkosora umbwire niki kitari kugenda neza Jolie nabaza umusore ati ese niki kiguteye kuba wavuga ibyo ngibyo umusore aramusubiza ati ntago rwose nta muntu wabimbwiye ariko nkurebye mu maso yawe birakugaragaraho pe umusore arakomeza abwira Jolie ati ntago mbizi ariko bigaragara ko hari ibintu bikomeye cyane byakubayeho muri no minsi ariko ibyo ni ibintu ndimo nikekeranya rwose umbabarire niba ndimo nkubeshyera ariko nanone felicitation ku bukwe bwawe uzagira ubukwe bwiza Jolie aramushimira atangira gusubira mu byo yari arimo Jolie nabonye umusore agiye aramuhamagara ati buretse none se kujya utambwiye izina ryawe ubu ngubu nzakwibuka harya wambwiye izina ryawe nawe wari wambwiye ko witwa nde umusore amubwira ati ngiye nitwa Marco Jolie nawe aramubwira ati nanjye nitwa Jolie rwose biranshimishije kuba twari duhuye nta kundi umusore aramubwira ati ni byiza kuba twahuye rwose Jolie nawe
kandi nizeye kuzagira ubukwe bwiza. Jerenero ongerera amubwira ati ariko uburetse nanone yumvisha uwo musore afite umutima mwiza ashaka kugira byisha mumenyaho bituma yongera kumuhagarika kugira ngo yongera mubaze. Umusore arongera arahagarara, Jerenero amubwira ati ndumva ibi bintu ariko bizambera byiza kubona nahuye n'umusore mwiza, nubwo rwose twahuye mfite umutima mubi ndi gutekereza nabi. Ese waba ufite akanya gatoya ngo reke wenda tugire icyo tuvuganaho? Jerenero yinginga uwo musore ngo babanze baganireho gatoya kubera ko yari abonye ko uwo musore afite umutima mwiza. Umusore aramubwira ati nta kibazo ngiye rwose. Ariko biratangaje pe. Umusore arakomeza abwira Jerenero ati ariko kuba bitangaje ntabwo nanone ari ikintu kibi, reka nemere tuganire dufate akanya gatoya nta kibazo. Nuko baragenda bicara ahantu bonyine baraganira. Jerenero atangira kubwira umusore ati rero buriya wari uri mukuri rwose ntago nishimye, mfite na stress nyinshi kandi mbifitanye n'umuhungu tugiye kubana. Umusore arutega amatwi kugira ngo akomeze yumve ibyo Jerenero arimo aramubwira. Jerenero akomeza aramubwira ati yanciye inyuma kandi abikora habura umunsi umwe wonyine ngo dukore ubukwe, kandi nanone ababyeyi banjye nabo ntago banyitayeho, ntago bari kunyumva, ahubwo icyo bitayeho gusa ni business zabo ngo bafite ibintu bazakora muri ubwo bukwe bwanjye, nta nubwo bari kumva uburyo ibintu bimbabaje. Jerenero akomeza kubwira uwo musore ariko anitse imitima kuko byari bimubabaje cyane. Arakomeza aramubwira ati kandi ababyeyi banjye baracyifuza ko nasezerana n'uwo muhungu n'ukuntu yampemukiye, kandi uwo muhungu akaba ari wahemukiye n'umukobwa wabo. Umusore arabyumva neza, arangije abwira Jerenero ati ibyo bintu rwose birakomeye cyane, ati icyo ni igitekerezo gikomeye, kubifatira umwanzuro ntago ari ibintu byoroshye. Ati ariko njyewe uko mbyumva ndumva rwose ukwiriye kubana n'umuntu mwiza, ukwiriye kubana n'umusore mwiza, umusore ugukwiriye. Jerenero yumva uno musore ahuje nawe ibitekerezo, atangira kugenda aruhuka mu mutima kuko yarabonye umusore umwumva kandi umusore uri guhuza n'uko nawe abyifuza. Umusore arakomeza aramubwira ati ukeneye kubana n'umuntu wumva ibitekerezo byawe kandi uguhana agaciro, utari umuntu uguca inyuma noneho habura umunsi umwe ngo ubukwe bwanyu bube. Ariko nanone rwose nubwo ntakuzi, ariko ngiye nuko nguko mbyumva, ariko nubwo nanone nakuzi, ikintu cyonyine nzi neza nuko utakabaye ufite ibyo byiyumviro uno munsi nk'umunsi wo gushyingirwa kwawe, wakabaye wishimye. Niba utabyishimiye rero ibyo ntago ari ibintu bigukwiriye. Ubundi abandi bafite ubukwe bazashyingirwa ejo cyangwa barashyingirwa uyu munsi baba bishimye birekuye, ariko wowe ntago ibintu bikwiranye n'ubuzima bwawe. Urukundo rw'ubuzima bwawe ntago rwakabaye ari uku nguku ruri. Nanone kandi ntago ababyeyi bakunda guha ibintu agaciro uko biri. Akenshi bakunda gutsindagira umuntu ibintu bamushyiraho imbaraga, kandi ukazasanga we bari gushyiraho izo mbaraga ni wowe uzicuza nyuma bo bibereye mu rugo rwabo, kubera ko ibyo bintu bari kugutsindagiramo ntago bo babana nabyo. Umusore arakomeza abwira Jerenero, Jerenero nawe arakomeza atega amatwi. Arambwira ati Jerenero ubu ngubu n'ubuzima bwawe wikwemera gukina nabwo? Jerenero yumva umusore ari mukuri, aramubwira ati ni ukuri rwose ntago nkwiranye n'uriya musore, nkwiriye ko ubuzima bwanjye bugenda neza kandi bukagenda neza ari njyewe wabwigiriye mu ruhare. Jerenero akomeza yitegereza ya mpeta Marikusi yamwambitse, arakomeza anabitekerezaho ko adakwiriye kubana na Marikusi. Umusore arakomeza aramubwira ati ugomba gushyingiranwa n'umuntu wifuza, umuntu wifuza kubana nawe wifatiye umwanzuro niwe ugomba kubana nawe, kandi Jerenero urabyumva ugomba no gukunda umuntu wakunze koko. Umusore arangije afata ibiganza Jerenero aramuhagurutsa aramubwira ati genda ubwo wifuza kuba we nk'ubu w'abantu bakwifuriza ko waba we, ndetse n'ababyeyi bawe nk'ubu bifuza kuba we ahubwo ubu wowe wifuza ko waba we. Arangije Jerenero ashimira uwo musore kubw'amagambo ye meza n'uburyo amwumvishe kandi akamukomeza, anamushimira uburyo ari umuntu mwiza ugenda wuzuza ibibazo by'abantu atazi akabagira inama nk'izo ngizo nziza. Jerenero akomeza aramubwira ati njye ndumva uri umuntu nzi neza kuruta uko ahubwo niyizi kuko uzi kugira inama kandi inama zubaka. Umusore abwira Jerenero ati bibaho cyane ko ubuzima bugenda buhura n'ibintu byinshi bibutungura, ariko icyo ntekereza ni uko nawe uri umugore mwiza kandi nizeye ko ibyo wifuza byose bizakugendekera neza mu buzima bwawe, ikintu cyose wifuza uzakigeraho kuko nawe uri mwiza. Jerenero yumva arishimye aramubwira ati
nanjye ibyo ngibyo uri kunyifuriza nanjye ndabikwipurisha. Arangije aramubwira ati noneho ubu ngubu ndeka nisubirira mu byo nari ndimo, nkomeze nikorere ka siporo ariko nawe ukomeze witeho. Jolene yasigaye yibaza ngo icyamu n'umusore akazaba umuntu uhora amenya ubuzima bwanjye igihe cyose, kubera ko afite umutima mwiza kandi yumva n'abantu, kubera ko yaramufashije gutuma yumva nibura guwe neza, abonye umuntu umwumva, wumva ibyifuzo bye, wumva n'ibitekerezo bye, kandi ubasha no kumugira inama ikwiriye ku buzima bwe. Jolene arangije afata umwanzuro wa nyuma umukwiriye, aravuga ngo ntago nkwiriye ko ibi bintu ngiye kuba munahirwa na Marcus koko byaba ku buzima bwanjye. Arangije yitegereza ya mpeta Marcus yamwambitse, ariko nyine asubira mu rugo aho yabanaga na Marcus. Marcus aragaruka arongera mwishima hejuru, uri yumva umeze ute kugiye kuba umugore? Jolene araza abwira Marcus ati ntunyite umugore wawe, ngiye ntago ndi umugore. Marcus aramusubiza ati ariko ibyo ngibyo ndumva ari inshingano zanjye gutangira kubikwita. Marcus arakomeza aramubwira ati none se ntago ugiye kubana nanjye? Ibyo ngibyo si byo turimo se nabyo bitubesheje ahangaha? Urabizi ko ahubwo ubu ngubu ngewe ndisonzeye, kandi ababyeyi bawe bavuze ko bagiye kuza tugasangira mu kanya baraba baje, genda uteke vuba vuba kugira ngo baze kuza witeguye. Jolene nawe mutera uburakari bwinshi kuko Marcus arimo aragenda amwumva ashaka agomba kwitwara nk'umugore we, ariko Jolene nawe yari yamaze gufata umwanzuro ko atabishaka. Muri ako kanya ababyeyi ba Jolene baraza barongera barakomanga, Marcus aragendera bakingurira n'ibyishimo byinshi ati rwose ba data bukwe ni karibu. Barahoberana bishimiranye nk'aho ntacyabaye rwose. Marcus abwira Jolene ati zanira ababyeyi bacu cyo kunywa, buri wese kandi agenda ahitamo icyo yumva yifuza kunywa. Mama Jolene aravuga ati ngiye nta kindi nakwinywera usibye amazi. Nuko ababyeyi baricara, bamaze kwicara Jolene nawe yanga kwicara arakomeza arahagarara kubera ko yari yamaze gufata umwanzuro w'uko ibyo barimo atari kumwe nabo. Papa Jolene aravuga ati nizere ko bana banjye noneho ubu ngubu muguwe neza, muri kwitegura ubukwe, ubu nizere ko ibintu byose mwabashije kubishyira ku murongo. Marcus aravuga ati niko bimeze kuko uyu munsi wageze ibintu byose bimeze neza. Papa Jolene aravuga ati Marcus we urabizi ko ugomba kuzaza ugakora muri kampani yanjye, rero ku munsi w'ubukwe ndagira ngo nzakwerekane imbere y'abantu dukorana muri business kugira ngo bakumenye, kuko hazaba hari abantu benshi cyane kandi ugiye kuba umwe mu bacu. Marcus yumva ibintu bitangaje cyane, abwira se wa Jolene ati ibyo ni ibintu byiza cyane biranshimishije rwose, ndi umunyamahirwe mubyeyi, ndi umunyamahirwe cyane. Mama wa Marcus aravuga ati rwose ikintu cyose dufite tugomba kugiha umukwe wacu. Mama Jolene arangije arababaza ati ese ubu ngubu murumva muguwe neza noneho bana banjye? Jolene arasubiza ati ntago ngewe nguwe neza rwose habe na gatoya, kandi abivuga asakuza cyane n'agahinda kenshi cyane. Ababyeyi barababaza bati none se bana bacu kuko ntago ibyo bintu mubyitayeho? Marcus abaza Jolene ati ariko mukunzi wakwihanganye koko, kuko ubu ngubu ni ibingibi uri kwiyumvamo ku munsi w'ubukwe bwacu? Jolene arasubiza ati meze neza ariko ntugire icyo mbaza wowe, niba mwaje kurya ni murye ariko mumpa amahoro. Jolene aragenda azana ibiryo ariko abizana ababaye, nuko bombi bicara ku meza batangira kurya no kuganira. Papa Jolene abifuriza kuryoherwa no gukomeza kugubwa neza, arababwira ati ibi ngibi ni umusangiro tugiye kugira kugira ngo tube twaryoherwa n'ubuzima bwacu n'urukundo rwacu ndetse n'ubukwe bwacu, kandi turagira ngo Marcus tukwakire mu muryango wacu nk'umukwe wacu. Mama Jolene nawe aravuga ati niko bimeze, niko bimeze, nicyo cyatuzanye ahangaha. Bakivuga ibyo ngibyo Jolene arahaguruka aravuga ati ngewe nta nubwo nshonje, ibiryo byanyu ntago ndabiryaho, ngewe ubu nigiriye kuryama, ibyo murimo biganiro byanyu ntago mbyitayeho. Mama Jolene aramubaza ati ese koko mukobwa wanjye ibi bintu urimo koko ni ukuri? Marcus aravuga ati murabizi ko nyine yariye mbere, mumureke yigendere. Marcus arongera abeshya ababyeyi kandi ariko buriya ashobora kuba yari yatetse, nta kundi reka tumureke yigendere, buriya ashobora kuba agiye na wenda mu cyumba kugira ngo abe yigira ikanzu, ariko wenda araza kugaruka. Jolene aravuga ati ariko wa gihungu uri gisazi. Marcus arasubiza ati ariko ngiye ibyo navugaga nakekaga ko wenda ushaka kuba wiryamiye kugira ngo ukomeze ugubwe neza kuko ufite ubukwe uba uri kuruhuka. Papa Jolene aramubwira ati noneho niba ari ibyo ngibyo uhisemo umukobwa wanjye, genda nyine nta kundi uba uruhuka, ubwo turasigara tuganira n'umukwe wacu wenyine. Ariko buretse kugenda akanya gatoya, ndagira ngo ubu ngubu uhobere Marcus nibura umwipfurize ijoro ryiza, kubera ko none se ubu ngubu umwe bwe ntago muzongera kubona na rega,
ubu mugiye gutandukana buri wese agenda yitegura ubukwe tuzongera guhura ejo turongera guduhurire mu bukwe Jane arangije arabyanga aramubwira ati ibyo ngibyo papa ntago ndabikora mama wa Jane aramubwira ati ariko mukobwa wanjye koko waretse kuba umunyamujinya bigeze aho ngaho ntago twakureze ngo ube umwana umeze gutyo ihangane pe mwifurize ijoro ryiza umuhobere biraba bihagije Marcus arahaguruka yiteguye ko Jolina ari bumuhobere imbere y'ababyeyi be Jolina arangije aramubwira ati bireke bivemo ntabyo uri bubone ngiye ntago naguhobera ntago ndi ikigoryi bigeze aho ngaho ndabizi ko mukanya ugiye kugenda ukirebera yanshorekeye ngo ni Tiffany rero ntago ngiye naguhobera papa wa Jolina aravuga ati rwose Marcus wihangana ibyo bintu rwose ni bibi cyane ntago turyohewe no kubibona no kubyumva ariko ntakundi mwihorera agenda aruhuke wenda buri ejo biraba byakemutse icyo tuzi ni uko agukunda kandi ubukwe ni ingenzi bugomba kuba Marcus arabyumva aremera aricara barasangira ariko Jolina yari yamaze kugenda basiga ku meza bonyine Jolina koko nk'uko babivugaga aragenda yigera ikanzu ngo yumve niba bishobora kujyamo koko yakwemera kubana nawe ariko biranga bari baje bamuteguriye n'ururabo bakaka kugenda nibura bamaze kurumuha ariko Jolina akomeza kubyanga akomeza kutabishimira batarinjira mu cyumba basanga yabandikira urupapuro ruvuga ngo rwose ababyeyi banjye papa na mama ndabizi ko rwose muri mumushakira ko ibirori byanjye bigenda neza kubera ko ari umunsi wo gushyingirwa kwanjye ariko nta buryo bwatuma ibi ngibi bishoboka rwose ubu ngubu ngiye gusohoka mu nzu yanyu njye kwifatira icyemezo gikwiranye n'ubuzima bwanjye gikwiriye kubera ko namaze kumenya ko Marcus atankunda Jolina arongera arabwira ati iyi ngiyi ni intangiriro y'ubuzima bwanjye kandi mwihangane papa wa Jolina biramubabaza cyane kubera ko uko butakibaye nk'uko yabyifuzaga nuko nenda abo bari bamuzaniye bazijugunya hasi bisubirira mu rugo bakomeza kwicwa n'agahinda kuko ubukwe bateganyaga ku mukobwa wabo butakibaye Jolina nawe yarabahonze ava mu rugo aragenda ndetse agenda yambaye n'ikanzu y'ubukwe ariko naho aho yari ari umutima ukomeza kwanga akomeza kwicwa n'agahinda yo kubera rero kubura ukuntu abigenza yavuye mu rugo yigira ahantu kure hanyuma ariko yagiye no guhiga wa muhungu bahuye arongera amubwira umwanzuro yabashije gufata yabonye nta kindi kintu cyatuma abava imbere usibye gutoroka umunsi w'ubukwe warageze bategereza umukobwa baramubura nuko ubukwe buhagarara gutyo ababyeyi ba Jolina bakomeje kumutegereza ariko babura amakuru ye bagenda bamukumbura cyane nyuma rero Jolina nawe aza kumva ko akwiriye kuba yajya kubareba kugira ngo ababwire ibyabaye byose Jolina rero yaje kugaruka mu rugo aza gusura ababyeyi be ngo ababwire ibyabaye papa wa Jolina aramubwira ati rwose twaragukumbuye cyane mukobwa wacu hashize umwaka wose tutakubona ariko nanone utubabarire ku byabaye biriya byabaye umwaka ushize ubitubabarire urabizi ko rwose amagambo ntagashobora kuba yasobanura ibyo umuntu yifuza ariko mu mutima wacu tugusaba imbabazi tubikwiye ku mutima ntago twagufashije nk'ababyeyi bawe ngo twumve ibyifuzo byawe n'ibitekerezo byawe twakabaye twaragufashije tukakumva kubera ko burya nubwo twijijishaga ariko turabizi ko nta muntu ukwiriye kubana n'umusore nk'uriya Marcus ngo babane ibihe byose mama Jolina nawe aravuga ati rwose tubabarire umukobwa wacu twabaye injiji twabaye impumyi ntago twakwitayeho ntago twitegereje ikibazo cyawe ntago twakumvise tubabarire yaba twebwe yaba abantu baje bose barabyumvishe bumva rwose bagize agahinda ndetse kandi twaranigaye cyane kuko tutitaye ku buryo wari urimo wumva uribwe ngo natwe tube twagufasha kubyumva ariko urabizi ko tugukunda cyane kuko uri umwana wacu Jolina rwose mukobwa wacu twakoze ikosa rikomeye cyane umwaka ushize kandi umenye ko n'ababyeyi buryo bashobora gukora amakosa nabo ni abantu mukobwa wacu wari ukeneye ubufasha bwacu ntabwo twahabaye ngo tugufashe Jolina arababwira ati babyeyi banjye rwose ibyo nyine byarabaye icyo nishimiye ni uko twembi uyu munsi turi kumwe aha ngaha tukaba turimo tuganira Jolina arababwira ati buri wese ashobora gukora ikosa nk'uko namwe byabayeho nk'ababyeyi banjye nk'uko kandi na Marcus byamubayeho sheri wanjye ibyo ngibyo byabayeho kugira ngo bibahe isomo kandi nanjye bimpe isomo ndetse na Marcus bimuhe isomo
ababyeyi barishima kandi barikiriza bishimira amagambo meza y'umukobwa wabo Jolina. Ariko hagati ababyeyi banjye mbafitiye andi makuru, hari undi muntu nanjye ashaka kubereka ubu ngubu. Nuko wa musore wari wahuye na Jolina ubwo ararimarira yishwe n'agahinda ari kwitegura ubukwe bamushiye inyuma, yaje gukundana na Jolina. Arangije araza yereka ababyeyi ba Jolina. Mariko aravuga ngo rwose ndishimye cyane babyeyi, ni ibyishimo guhura namwe babyeyi ba Jolina. Mama Jolina avuga ati natwe turishimye cyane, twamenye ko witwa Mariko. Mariko asuhuza na papa wa Jolina nawe aramubwira ati rwose nitwa Bobu, ni njye papa wa Jolina. Amwereka umugore we witwa Barbara ari we nyina wa Jolina. Nuko umuryango uramenyana kandi umuryango urishimirana. Jolina arangije arababwira ati ubu noneho reka dusangire ifunguro, kandi ifunguro ryo kwishima. Kandi nanone mbibutse ko iri ngiri raba ari ifunguro ryo gutegura ibirori byacu, kuko uyu nguyu tugiye kuba tuzabana, uyu nguyu tugiye kubana noneho kandi ni njye wamwitiyemo, kandi ibi ngibi bizahora ari ibyishimo ku muryango wacu. Papa Jolina biramushimisha cyane kuko Jolina amuzaniye umukwe, kandi akaba ari umukwe noneho Jolina ubwe yihitiyemo, ndetse akaba ari n'umukwe ufite umutima mwiza utameze nka Marikusi. Arababwira ati noneho Jolina mukobwa wanjye, kuva rero wifatiye umwanzuro atari twebwe tubigutsindagiyeho, ibi ngibi biradushimishije cyane, kandi intambwe yose uzakenera ko tugufashamo twiteguye kugufasha, kandi twizeye ko ahazaza aho wifuza kugera wowe n'urukundo rwawe twizeye kuzahagera rwose, kandi uyu Mariko wawe wazanye ukamutwereka azabigufashamo turamwizeye. Nuko bongera kwishima bose, ndetse na Jolina nawe yongera kwishima. Uwo munsi ubabera umunsi mwiza, umunsi wo gusangira no gutegura ibirori by'ahazaza, harimo n'ubukwe, kandi ubukwe noneho bushimishije Jolina. Marikus yaje gukomeza rero kugira ibihe bibi abigirana na Tiffany, kuko Tiffany n'ubundi yari asanzwe ari indaya, bakomeje kujya barwana, ndetse n'ubutunzi Marikus yari yiteguye kuzabona bukwiye kwa sebukwe ntabwo yabonye, yaragiye ajya kwibera nyine inzererezi nk'abandi bose. Nuko nguko inkuru yaje kurangira, Jolina waciwe inyuma n'umuhungu biteguraga kubana ndetse akanabikorera mu gitanda bararanamo, ntabwo yabanye na Jolina nk'uko ababyeyi babitegekaga, ahubwo Jolina yaratorotse. Hashize umwaka aza kuzagaruka ari kumwe n'undi muhungu mwiza yihitiyemo, umuhungu bahuriye ku nzira, umuhungu ufite umutima mwiza. Namwe rero basore, mwirinde guhemukira abakobwa mugiye kubana, kandi burya niba wahisemo umuntu mugiye kubana ukabona ibyo umukeneye byose abikuzuriza, nta mpamvu yo kumuca inyuma, kuko ushobora gukora agakosa gatoya amasegonda make kakagugiraho ingaruka ubuzima bwawe bwose. Kwibutse ko iyi ngiyi ari Ubuzima TV, niba utarakanda subscribe babikora nonaha. Bye bye, naho ubutaha.